ikito nyine kubahirijwe umurongo wagaragaye kuvugeza ubu wa mukono y'Ukaristiya ikito no habereye nyine ikono y'Ukaristiya byagenze neza cyane aho ubona nyine kugaruka ku mwanya w'isakramenti y'Ukaristiya mu buzima n'ubutumwa bw'umukristo muri rusange noneho n'ubuzima bw'umuryango w'Imana wose kiliziya yose nuko rero koko nk'uko twabivuze mu ntangiriro ntabwo nagiye genyine ndi kumwe na Musenyeri Gahizi iyo kongere rero ry'ukoraniro ry'Ukaristiya ry'Ikito ryabaye kuva ku itariki ya 8 kugeza ku ya 15 z'ukwa 9 2024 ni umwaka nyine neje ubundi ariko ryabanjirijwe n'inama yitwa symposium kuva ku itariki ya 4 kugeza ku ya 7 inama nyungurana bitekereza kuri iyo ngingo ahahurira aba théologiens abahanga mu by'iyobokamana abashakashatsi abanditsi b'ibitabo noneho abepiskopi abasaseredoti abiyeguriye Imana n'abakristo muri rusange ariko bakeye atari kuvuga kivungi abantu bahura rwose baganira kuri ibyo hakatanga ibiganiro rero habanje rero iyo symposium yabereye nyine muri uwo mujyi wa Quito nabwo ingingo bari iyo ingingo kwari kugira ngo barusheho gucengera iriya ngingo remezo ubuvandimwe nibwo buzakiza isi mwese muri abavandimwe Matayo 28 23 umurongo wa 8 ubwo rero iyo symposium yagenze neza ndetse uko biba biteye buri gihe mu ikoraniro ry'Ukaristiya iyo symposium babivugana n'abantu ba specialist baba bari kumwe aba specialist bavuga ibintu bya teolojiya ndetse bandika n'ibitabo abanditsi b'ibitabo ubwo rero icyo gihe abari abantu nk'abo ngabo bashakashatsi aba professeur muri za université abantu b'inzego zose noneho ikivuyemo urebye hari ibyo basangiza ikoraniro ry'Ukaristiya muri rusange nyirizina uburyo usanga hari nk'umuntu wavuze watanze nk'ikiganiro noneho bakaza kumusaba ko yaza kugitanga mu ikoraniro ry'Ukaristiya muri symposium watanze ubuhamya n'ubu noneho ugasanga nawe bamuzanye kugira ngo aze aganize noneho imbaga iteranye muri ntuza muri ikoraniro nyirizina ubwo rero birumvikana icyambere twavugaga ubuvandimwe uburyo batwakiriye Ikito kwakiraga za delegation ziturutse hirya no hino noneho urebye ukuntu abakristo bo mu mujyi wa Quito bari babifashe byose babifashe mu biganza byabo ku buryo ntabwo ari kidiyosezi ya Quito yakeneye gushaka abantu abanaba bagomba kwikura abantu ku kibuga ahubwo abakristo ubwabo nibo bagiye bavuga bati twe tuzajya gufata abantu tubageze aho bagomba gucumbika ndetse bakurikije n'indimi uzi igifaransa wize agafaransa none akavuga ati ngiye nzajya gufata abantu bavuga ururimi rw'igifaransa nkanjye ndibuka rwose nahageze hari umudamu noneho wari ugombaga ku muryango umwe n'umugabo n'umudogiteri undi nawe n'umudamu wita ku by'urugo ariko nawe yarize ubu rero akaba ari umuntu wavuga ati giye igifaransa uwo muntu wavuga igifaransa nzajya kumwakira yogisense mwa muravuze muti mwa byaga mu ngo kwa gushimangira ubuvandimwe nk'uko byanabaye nabyo byarabaye mu ngo ariko no kuva ku kibuga cy'indege ariko no kuva ku kibuga cy'indege abatujyana aho ducumbika noneho nyuma urumva ubuvandimwe rwose ugahita abona ukuntu bakwakiriye bafite bwa chaleur yabo muri Amerika Latina urugwiro cyane urugwiro rwose rugaragara noneho ibyo bavugaga rero nuko usibye kutugezaho tugomba gucumbika kandi byabaye kuri bose
yabaga ni yahitaga duha nimero ze akatubwira ati mukenera nimukenera kutembera mugi mu gihe zaba murangije ku kongere rwose turiteguye noneho kindi kigaragara nuko ubundi baba bateganyije za misa muri za paruwase zitandukanye noneho akavuga bati umuntu uvuye muri iki gihugu umwepiskopu uvuye hanaha arahimbaza misa hanaha ndetse avuga ururimi runuru ubwo rero yahitaga bavuga biteguye bakavuga ngo niwe baduherekeje muri paruwase twajyanyeyo na musenyeri Gahizi n'umwepiskopi wo mu gihugu cya Brazzaville Congo Brazzaville ugasanga bagerageje kugira ngo bandike bienvenue nuko bagashyiraho izindi nyuguti nyungu akaduherekeza aho hose ndetse akavuga ati kwa kane nimugoroba muzazi wanjye mbereke naba none ugasanga ya bindi nk'ingingo yigwaga ubuvandimwe n'ubwo buzakiza isi n'ibintu uhise ubona bifatika atari bya bindi by'amagambo no kwandika ibitabo kuri ku buvandimwe ariko kubayeho bitandukanye cyangwa se noneho rero usibye ibyo rero koko twagize umwanya wo gusangira isengesho hari cyane misa zayoborwaga n'abepiskopi bo mu bihugu bitandukanye nuko rero tukafatanya iryo sengesho byaduhuzaga noneho habaye ibiganiro kuri izo ngingo kubona ukuntu isi yakomeretse kubakura abantu bibagiye ubuvandimwe uhereye no mu gitabo cy'intangiriro gahini nabiri iyo umuntu yibagiye ubuvandimwe niho nyine umuntu yica undi nuko ariko iyo umuntu agarutse ku buvandimwe ubwo buvandimwe bwo bwakize isi ibibazo biriho by'amakimbirane ubushyamirane intambara ubwicanyi byageje no kuri jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nuko abantu bibagiwe ubuvandimwe noneho iyo ngingo rero twaganiriyeho ikwito rwose ni ukuvuga ngo abantu bagaruke ku buvandimwe bubahuje ubuvandimwe burenga imipaka burenga ubuvandimwe burenga inkomoko ubuvandimwe burenga indeshyo ubuvandimwe burenga imico yeneye kuko iyo abantu nyine bari kwironda noneho n'izo nyungu zirabateranya bikabyara intambara zigaragara kuri isi murazibona ku isi hose haravugwa intambara hanaha byose wareba ugasanga ariko abantu ntibagiye gukora abavandimwe ntibarenze ibyerekeranye n'inkomoko nuko bavuga bati turi abantu b'igihugu kinike ubwo ku bunubu ibara rinini noneho ibyo ubundi biranga umuntu nk'umwihariko bo babigenderaho kugira ngo umwe yigize yundi cyangwa se akore gahunda yo kumuhitana akari byo bitera intambara hirya no hino kandi bigasiga rwose sosiyete yasenyutse ngo rero iyo ngingo kugaruka ku buvandimwe buzakiza isi noneho n'iri jambo rya Yezu mwese muri abavandimwe Matayo 23:48 habaye rero ubuhamya butangaje cyane umuntu ku giti cye yewe hari n'uwo bazanye n'umuntu w'umubikira bandi badasohoka noneho bagatanga ubuhamya udasohoka ni ukuvuga ugeze mu zabukuru cyangwa bariya bo nk'abakararisi bariya bo muza monasteri nawe yaraje atanga ubuhamya noneho umuryango hari umuryango bazanye rwose n'abana babo kugeza ku kana gato noneho umukuru nuko ashoboye gufata ijambo ariko umubyeyi ababyeyi bakafata ijambo bagatanga ubuhamya ukuntu Kristo yahinduye ubuzima bwabo noneho n'ibikorwa bibaranga by'urukundo bavoma imbaraga z'Ukaristiya noneho abantu nabo bakabaha ijambo ndibuka akana gatoya nyine arya baganira ngo nawe ngo utanga ubuhamya kuko bari bazanye bavuze ati ubuhamya bw'umuryango noneho umwana nawe rero akurikira ababyeyi babashyizeho rwose bose bari imbere kugira ngo batange ubuhamya nk'umuryango ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu uyu n'uyu ahubwo umugore n'umugabo ni abana noneho ni akana gato bagaha ijambo noneho bagahaye rero mikoro
kayita kayereza mukuru wako kubaha umukuru nyine rafite isoni rafite isoni no ubwo rero hari ubwo buhamya bwiza cyane kuko abantu batandukanye noneho igihugu cya Equateur amateka Amerika Latine nuko batanze uhamya kuri Oscar uri mutagatifu Oscar Romero nuko icyo kintu gishimishije cyane no buhamya bwatanzwe n'umuntu wabanye nawe bamenyanye umwepiskopi nuko gore buhamya rero gushimishije cyane ku mpande zose abasaseredoti umusaseredoti wahisemo kubana na nabo baciye bugufi umwepiskopi witangira hariya ubutumwa muri Amazoni nuko byose avuga ati imbaraga nzivoma muri ukarisiya ntagatifu Yesu sakramenti y'ukarisitiya sakramenti y'urukundo ngo urukundo rwo rutuma njya kwitangira bari abantu bari mu muri Amazoni urukundo nirwo rutuma nashinze igikorwa kinini cyo kuko bagiye batanga ubuhamya hari n'abagiye bashinga za association n'ubyo bwo gufasha abantu cyane cyane abaciye bugufi aho umuhabwa isakramenti y'urukundo nawe agira ibikorwa by'urukundo bimuranga noneho rero habaye adoration birumvikana igihe twabaga turi mu nama tuganira habaga Yesu yabaga ari ahantu ari noneho ushatse kujya muri gukora adoration ushengerera arashengerera ubwo aho hose mupadiri babwiraga abapadiri b'indimi zose kugira ngo baze begera ahantu handitse ururimi rwabo noneho umuntu wese ushatse kuko abantu isi yose yateranye ushaka uvuga igifaransa ushatse ku guhabwa isakramenti rya penitensiya nuko umupadiri akaza agashyira mu etore akamuha penitensi akigura n'imana nuko habayemo rero isakramenti rya penitensiya gushengerera noneho habaye rero procession ndende muri mujyi hagati twatangiriye misa noneho nyuma ya misa dukora procession mu mujyi bumaze kwira ari kuteguye neza nyine twabonye munyura hagati y'amaduka none hatumize hose abantu baramya nuko kandi bahita baduherekeza ku buryo twageze aho isakramenti ruhukira rwose ubona abantu buzuye umuntu atabona hanyuza atabona hanyura ako byerekana ukwemera kwemera n'icyo barafitiye Yesu mu isakramenti y'ukaristiya noneho ikintu cyatangaje bivuze ngo indabo gutera indabo uho ni ukuvuga aho Yesu yanyuze hose yabaga umuntu agenwaga mu ndabo z'amoko yose ku buryo wavuga uti abazanye izo ndabo nyine byerekana icyubahiro izi ndabo ziko cyerekana ndabo zerekana icyubahiro ufitiye umuntu rero ni ibintu byiza cyane iriya korana ry'ukaristiya ry'ikito ryabaye ikoraniro ryabaye ingirakamaro kuri ku isi yose bajya babikurikira n'abari bahari none ku bihugu umwihariko kuri kiza gatolika mu Rwanda aho natwe twumva twahera kuri iyo ngingo ubuvandimwe bwo buzakiza isi twese turi abavandimwe noneho mu Rwanda twatuvuga tuti tugarutse ku buvandimwe burenga imipaka y'amoko n'ibindi byose imitekerereze imyumvire igihugu cyacu twagisana kikaba kizima abantu bakabana mu mahoro noneho hakaba iriya ngingo rero remezo turangamire Yesu Kristu mu isakramenti y'ukaristiya soko ya mizero bihuje n'ingingo remezo y'iyubire yakize isi yose turangamire Yesu Kristu mu isakramenti y'ukaristiya soko y'ubuvandimwe ko duhabwa isakramenti ry'urukundo natwe twigire ngo urukundo rurenga imipaka n'iki gihugu cyacu turabikeneye noneho turangamira Yesu Kristu isakramenti ry'ukaristiya soko y'amahoro kuko imbere ya Yesu isakramenti ry'ukaristiya wumva utekanye kuko twacunguwe.